kinyejana cya 2021 hari umugabo isi cumbikiye w'umuhanga akaba umuhanzi umwanditsi umusizi ndetse akaba n'inkingi ya mwamba mu buvanganzo bw'u Rwanda n'imahanga. Uyu mugabo utarasize ibijyanye na politike maze akamunya politike wamenyekanye cyane mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Gusa ibi byose abikesha ubuhanga bwe, ubuhanzi ndetse n'impano zitandukanye yifitiye muri rusange, gusa ari n'abavuga akabikesha Gucinya Inkoro. Ni umugabo wavuye kuri habi hashoboka aho yacukuraga imisarane akaba umuyedi no kuba yari umushumba w'ihene z'abaturage, ariko bakaba ageze izashoboka. Uyu mugabo yigeze guhabwa inshingano na mama wakiri muto kagomba kujya asama umunyu wo kurya kubera ko iyo bashiki be bawusabaga abaturanyi babo bawubimaga. Akiri muto yanyuzagamo akambara imyenda ya bashiki be kubera ko yari we muhungu wenyine iwabo ku buryo nta wundi muntu yari kubona atira. Umugabo ukunda abagore kandi akanamubaha kubera ko yavukiye mu muryango w'abagore gusa. Umugabo uvuga ko bafite ubuhanga bwihariye mu gusobanura ubushobozi bw'abamukuriye mu kazi ndetse abandi bakanavuga ko ajyana inzaka kabya akaba yanavuga ibyiza bidahari cyangwa se akabikamiriza maze byose bigahurizwa hamwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda bikitwa Gucinya Inkoro. Gusa wahamya ko Gucinya Inkoro ntacyo bimutwaye. Umugabo ufite ubuvanganzo kandi mvugo ya kenshi bijimije yuje Ubusizi ku buryo kenshi yumvwa nabo basangiye inganzo. Iyo ukomoka ku wakomerekeje abantu akomeye ntiyomora ibikomere by'abakomerekejwe na se wari ukomeye, uko gukomera kwe kongera ibikomere. Uyu mugabo twavugaga ni Bamporiki Edouard, ariko suretse Bamporiki tuzi ko tumuzi muri politiki, ubundi mu by'ukuri Bamporiki ni muntu kimundururwa muri rusange y'ubuzima bwe. Ikiganiro cyo nibimenye mutegurirwa na Gibrera n'ikimye mukiza. Ikiganiro kitavuga kuri mwari musho. Bibutse gukora subscribe, share, like na comment. Bye kaze muri iki kiganiro. Uyu munsi abakurikirana ibyo Bamporiki avuga n'ibyo akora cyane cyane ibyo nyuza ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bafata nk'aho ari ugutebya, abandi bagatanga ibitekerezo bitandukanye bashima abandi bamunenga. Amwe mu magambo yatarigeze ashimisha abantu cyangwa se yanenzwe na benshi harimo amagambo yatangaje cyangwa se benshi bafashe nk'inyuro yanditse ku rukuta rwe rwa Twitter ku itariki 14 Gashyantare 2020 11:29 nyuma yuko Kizito Mihigo byari bimaze kumenyekana ko yafatiwe mu karere ka Nyaruguru ashaka kwambuka yerekeza mu Burundi. Hari kandi amagambo yanditse ku rukuta rwa Twitter yanditse ubwo rusesa bagina yihakanaga ubunyarwanda. Gusesa bagina ni ukwihakana igihugu kavukire mu rwa kavukire. Ibi byabaye hasaga 2021 ubwo u Rwanda rwari ruhanganye n'ibyorezo bitatu, ibyihebe bihetse Bibiliya, abapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi na COVID-19. Nibwo rusesa yatunguranye ati sindi umunyarwanda ndi impfubyi mbirigi. Uyu mugabo kandi yakunze kwigaragaza nk'umuntu utajya imbizi n'abashaka kurwanya u Rwanda n'ibyo rwagezeho, nubwo bamwe bafata nko kurengera. Mu ifatwa rya Idamange, uyu mugabo byavuzwe ko yari yamusuye inshuro ebyiri zose mbere y'uko Idamange afatwa, gusaga ibyo Bamporiki yamubwiye byose Idamange yarabyanze. Nyuma y'amashusho yari yashyizwe hanze habaye impaka nyinshi maze mu gusubiza Bamporiki yagize ati: "Zari inshingano zanjye nk'umunyamategeko nkaba n'inshuti y'umuryango kumwibutsa ibyaha n'ibihano nk'uko biteganywa n'amategeko. Ibyo nabikoze mbyishimiye. Bitabaye ibyo, igihe namaze mu ishuri ry'amategeko cyaba cyarabaye impfabusa. Twamenyanye nawe kuva mu 2003. Bamporiki Edouard ibyiciro byose abyisangamo yaba imikino itandukanye n'imyidagaduro, kandi ntatinya kugaragaza ibitekerezo by'ibyo gushima cyangwa se kunenga, kandi bamwe barabimushimira abandi bakabimunengera. Muri 2018 Bamporiki Edouard yagereranyije Amavubi cyangwa se ikipe y'igihugu Amavubi nk'igorofa rigeretse ku nzu itagira ibyuma, amabuye na sima. Gusa none benshi ntibatinya kugaragaza ko uyu mugabo ibitekerezo atanga ku batavuga rumwe na leta, bamwe muri bo birangira batagenze neza cyangwa se bitabagendekeye neza. Ibi hamwe n'ibindi byinshi bitandukanye nibyo bituma Bamporiki uzwiho kuvugisha ukuri, bamwe bimukundira abandi bakabimwangira. Ariko reka turebere hamwe umwe mu mateka ye cyangwa se ibigubye cyangwa se urugendo rw'ubuzima bwe, kuva gucukura imisarane kugeza agiye muri ministeri bya Bamporiki Edouard. Nibyo ibyo wumvishe nibyo. Bamporiki wacukuye imisarane y'abaturage akaba umuyedi bakamutuma kuragira ihene, nyuma bamutumye mu nteko ishinga amategeko, ubu ni umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'urubyiruko n'umuco.
ubundi Edouard wayo Bamporiki ni mwene mwitende hari ku gatandatu tariki ya 24 z'ukwa 12 1983 ubwo byari byishimo bikomeye cyane mu muryango wa mwitende ubwo biborokaga umwana w'umuhungu maze bakamwita Bamporiki Edouard ndetse n'abari batuye ugasozi ka Remera mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba Bamporiki Edouard yavukiye mu muryango ukinyi cyane ariko mu muryango wari wuzuye amahoro n'ibyishimo nyuma y'umwaka umwe papa wa Bamporiki yaje kwitaba Imana biturutse ku ishyari ry'abantu bari bamugiriye byatumye bamuhaside mu byo kunywa umusaza aryamira kw'abagabo ubwo kuva ubwo ubuzima burushaho kuba bubi cyane kandi bugoranye kuri Bamporiki nabo bari basigaranye mu muryango wabo inzira y'umusaraba kuri Bamporiki itangira ubwo Bamporiki Edouard yatangiye amashuri y'abanza mu 1990 kandi yari umuhanga yakomereje ayisumbuye muri groupe scolaire de Kibogora gusa ubushobozi bwaje kubura maze ajya kwiga irangiro kugira ngo ajye abone uko ataha kwa base wabo gusa baramwagiye baza bamubwira ko ntawo babona bamuraza kubera ko ngo nahihene zabo ziratagomba kurara ziteza icyugazi mbega bo yitabaje bose bamuteye utwatsi muri iki gihe kandi Bamporiki hamwe n'abagenzi b'abanyeshuri batatu baje gufungwa bakekwaho kwiba dinamo maze barirukanwa maze Bamporiki asa n'utangiye paje cye y'ubuzima bugoye Bamporiki yaje gukirwa inama na mama we yo gushaka umugore ku myaka 17 gusa amubwira ko na papa we yamushatse ari muri icyo kigero kandi ko yamutunze gusa Bamporiki we yaje kwerekeza iyo umujyi wa Kigali agera mu gace ka Kimicanga afite amafaranga ibiceri 300 byonyine maze aba mu nzu y'ibihumbi 3 inzu babanagamo ari abantu batatu ku buryo ubuzima bwari busharirire cyane maze atangira gucukura imisarane y'abaturage akanakora ikiyedi rimwe na rimwe bakanga no kumuhemba cyangwa se bakamwambura burundu gusa iko iminsi yagenda gishira kwiheba gucika intege inzara umunaniro kubura icyizere byasaga naho ari ubuzima bwe bwa buri munsi ku buryo yabonaga ubuzima bwaramuteye umugongo ariko ntacika intege gusa ku rundi ruhande Bamporiki Edouard yari afite impano yo guhanga ibintu bitandukanye ariko yari atari yasobanukirwa neza kuko afite imyaka 10 hafi 11 yumvisha imbaraga zimusunikira kwandika maze arandika ariko yandika atazi ibyo ari kwandika abo yumvishaga ibyo yanditse nibo bamubwiye ko ari umuvugo abo yumvishije ibyo yanditse byose bamubwiraga ko ari umuhanga kandi ko afite impano ikomeye cyane mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ubwo Bamporiki yari arwaye arwajwe na mama we ibyo yabonye muri Jenoside yakorewe Abatutsi byamuhaye inganzo ikomeye cyane ku buryo mu 1995 yanditse umuvugo ugira uti iyo badatsembwa tuba turi gutwenga ntibyarangiriye aho ahubwo ikibazo cy'impano ye cyakomeje kumuzamukamo kandi yari yubitsemo umutungo mu by'ubwenge nyuma yaje gukora filime yanamenyekanye cyane iyo filime yanditse yanakunzwe cyane yayise izamura izina rye iyo filime yitwaga Long Coat cyangwa se ikote rirerire ku buryo iyo filime yanageze kuri njya kubaha perezida wa Repubulika y'u Rwanda maze nawe arayireba maze amutumizaho baraganira aramushimira cyane amubwira ko umurongo arimo ari mwiza kandi kakwiye kuwukomeza mu mwaka w'2003 nibwo Edouard Bamporiki yashakishije aho umushinga utegura urunana ukorera arahamenya maze agezeyo barabinginga ngo bareka kine niyo batajya bamuhemba ariko akaba umwe mu bakinnyi babo aza kubyemererwa maze ahabwa umwanya wo kujya kina yitwa Tadeo cyangwa se Kideyo Bamporiki Edouard yagiye atumirwa mu maserukiramuco y'amafilimi atandukanye mu bihugu by'Uburayi ndetse na Amerika mu mwaka w'2006 yitabiriye iserukiramuco rya filime rya Cannes mu gihugu cy'Ubufaransa muri 2010 yitabiriye iserukiramuco i Rotterdam mu Buholandi muri 2014 yitabiriye iserukiramuco muri Turukiya yitwa Crimes and Punishment mu mwaka w'2011 kandi yitabiriye iserukiramuco muri Hartland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'ibihembo mu 2008 yabonye igihembo yakuye New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yarahembewe kwandika filime nziza Best Script ubwo yandikaga filime Long Coat cyangwa se ikote rirerire yitwigeze kwikomozaho iyi ikaba ari filime yagaragayemo abahanzi nyarwanda nka Miss Chanel Mani Marte n'umukinnyi Jimmy Gatete muri 2011 yabonye igihembo cy'umukinnyi mwiza Best Actor mu iserukiramuco rya Heartland mu gitabo Mitingi Jenoside yashyize ahagaragara mu mwaka w'2017
ni igitabo gikubiyemo ubuhamya bw'abakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ndetse gikubiyemo umubabaro w'urugendo rw'abanyarwanda. Ariko nanone iki gitabo ahamya ko ari umusanzu ukomeye uzafasha abanyarwanda cyane cyane abatari babaho. Amateka kibumbatiye azabera urubyiruko rw'ejo hazaza isomo ruzururiraho ruziririza amahano ya jenoside, ibintu byatanga umusanzu cyangwa se byahamya ko itazongera kuba. Nyuma y'ubuhanzi mu byiciro bitandukanye, Bamporiki Edouard mu mwaka w'2013 yatorewe kuba intumwa ya rubanda, gusa yiyamamaza nta kizere cyo gutorwa yari afite. Aha ni ukwezi kwari kurashe paje y'ubuzima bushya itangiye. Gusa none mu mwaka w'2017 yasoze icyiciro cya kabiri cya kaminuza masters mu mategeko mpuzamahanga, maze avuga ko agiye gukora ubushakashatsi ku mitekerereze y'abantu bakoze jenoside cyane cyane bihura n'ibyo yize. Akavuga ko ashaka kumenya icyateye jenoside n'igitera jenoside, yibanda ku buryo ibyo bitekerezo biza mu muntu. Muri uyu mwaka kandi wa 2017 nibwo yavuye mu nteko ishinga amategeko, maze nyuma y'imyaka mike muri 2019 hazamurirwa intera agirwa umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Umuco n'Urubyiruko. Bamporiki Edouard ubu akaba yicaye mu myanya y'icyubahiro ari gutanga umusanzu we kubaka urwamubyaye, abikesheje gukora cyane, kurota binini, kwizirika umukanda, ubunyangamugayo, kugira intego n'ibindi byamuhetse bimugejeje mu nteko ishinga amategeko. Njyango ndakubwira urubyiruko ko ari njye muntu wa mbere wahuye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu baperezida bose babaho, twatandukana tumaranye iminota 20 ngakora urugendo rw'amasaha 2 n'amaguru. Ariko nkongera nkavuga ko mu baperezida bose bo ku isi, Perezida wacu w'u Rwanda ari we ufite ubushobozi bwo gutega amatwi no guhagarana n'umuntu uteye nk'uko wabaye huko, kandi agafata icyemezo cy'uko atagomeza kuba huko akamugira uko. Wiyemeje gutanga umusanzu we uzafasha abanyarwanda ariko cyane cyane abatari babaho. Umugabo wivugiye ko azakorera cyangwa se azaba umugaragu wa FPR Inkotanyi kugeza ku mwuka we wa nyuma. Umugabo benshi badatinya kuvuga ko akinye inkoro, gusa we akavuga ko gucinya inkoro ntacyo bimutwaye. Bamporiki Edouard nta na rimwe yari yarigeze atekereza ko azaba uwo ari uyu munsi binyuze mu rugendo rw'inzitane kandi rutangaje yanyuzemo. Umugabo wakuranye inzozi zo kuzahindura iwabo, umugabo wahoraga abona ibyahinduka ariko ntaboneka ari mu babihindura, umugabo wahaye isomo uyu mubumbe dutuyeho. Bamporiki Edouard nk'uko akunda kubyivugira ni umukristo wo mu itorero rya ADEPR. Abenshi bakunda ibiganiro bye bitewe n'uko akunda gutanga ubuhamya bugaragaza Imana yamukuye bugakora ku mitima ya benshi. Gusa nanone uyu munsi izina rya Bamporiki ntabwo ari rishya mu matwi y'abanyarwanda, yaba bakuru ndetse n'abatoya. Benshi bazi Bamporiki nka depite, umuyobozi w'itorero ry'igihugu, umukinnyi w'amakinamico, umukinnyi w'amafilime, umuhanzi, ubu akaba ageze ku mwanya w'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco. Bamporiki Edouard ni rumwe mu rugero rwiza rw'abantu bavuye kure hashoboka ariko akaba ageze heza hashoboka kandi hashobora no kwisumburaho. Bamporiki Edouard hari aho yageze agira ati: kuba turiho ni ikimenyetso ntashidikanywaho ko dufite abo dukomokaho. Kuba hari igihe tutariho ni ikindi kimenyetso ntashidikanywaho ko hari igihe tuzaba tutakiriho. Nganira na sogokuru kuko yitwaga Habimana, naramubajije nti ariko se ko data ujya kumwita wa mwisi izina rimeze nk'aho ririmo ikibazo, arambwiye ati ibintu byari byamaze kwivanga abari abantu baje baduteranyije mbura izina, data rero yamwise mwite nde? Ubwo kari kamaze kuba aya mazina nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni imibereho niko abantu bari bameze. Aya mazina ngiye kuvuga nta n'umwe tutagira icyo dupfana nibura kugera kwa sogokuru. Kuva kuri mwitende rero hari mwitende, ndi mubanzi, nzabaranyize, nzabakirana, zikamanwa abanzi, rwango, mbarimo mbazi, mpozenzi, bandora y'ingwe, bapfa kurera, nzihonga, nzihorera na Bamporiki. Cicika wibura witonze. Uyu munsi uramutse ukurikiranye neza ubuzima bwa Bamporiki kuva akivuka akavukira mu muryango ukennye cyane, hashira iminsi mike papa wakitaba Imana, hakaza kuva mu ishuri bitewe n'ubushobozi buke, hagafungwa akiri umwana, abo yatse ubufasha bakamutera utwatsi
aho yagiye gushakira imibereho bikanga gacukura imisarane agakurikiye ariko bakanga bakamwambura ndetse no kugeza hari uyu munsi ku buryo hari n'abadatinya kuvuga ko agomba gusubira gucukura imisarane no gukora ikiyedi mbega nk'uko byahoze. Bamporiki Edouard inzira y'umusaraba ye yose usanga ari Bamporiki koko. Ubundi mu by'ukuri koko Bamporiki bamuhora iki? Bamporiki Edouard inzira y'umusaraba ye yose usanga Bamporiki ari Bamporiki koko. Ubundi mu by'ukuri koko Bamporiki bamuhora iki? Usibye Bamporiki uramutse wumvise inganzo ya byumva uhore nawe ushobora kumvamo neza uburyo bibera ku isi bigomba kunyura mu matwi yacu bigahita bikagenda kubera ko ntacyo twabikoraho. Bisa naho imibereho yacu ya buri munsi cyangwa se ubuzima tubamo buba bufite aho buhuriye hafi n'amazina yacu twiswe n'ababyeyi bacu. Bisa naho wavuze ko izina ry'umuntu atagiye kure y'ukuri nubwo hari igihe habonekamo ikinyuranyo kibihuriyeho na benshi. Bamporiki byumva uhore so nakwanga kwita nabi. Bamporiki Edouard ni umwe mu bantu bavuye kure cyane hashoboka habi kandi ariko akaba ageze heza hashoboka. Bamporiki Edouard yatanze isomo kuri uyu mubumbe dutuyeho. Iki ni ikiganiro cyitwa Bimenye, ikiganiro mwateguriwe nanjye mbere narikimye Mukiza.